Yesu ashimwe, ndabasoje mu izina rya Yesu. Ndashima Imana kubw'uyu mwanya iduhaye kugira ngo tuganire ku ijambo ryayo. Ni umugisha ukomeye kandi n'ubuntu bugeretse ku wundi. Nitwa Deus Niyonshuti, ndi umukristo nsengera mu itorero rya Assemblée de Dieu Kabuga. Igihe tugiye kubana muri uyu mwanya kwiga ijambo ry'Imana, kandi ndahamya neza nashidikanya ko Mwuka Wera ari we mwarimu w'umuhanga, ari bubane natwe kandi ari budufashe gusobanukirwa kurushaho. Ubu butumwa bushobora gufasha umuntu uwo ari we wese, ariko cyane cyane buribanda ku rubyiruko. Nifuje kuvugana n'urubyiruko rwakijijwe, urubyiruko rwakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Rero nk'uko natangiye mbivuga, tugiye kwiga ku insanganyamatsiko cyangwa se ku mutwe uvuga ngo menya uwo uri we. Menya uwo uri we. Akenshi usanga amakosa dukora cyangwa se ibyaha dukora, usanga impamvu ihatse izindi nyinshi zishoboka ari ukuba tutazi abo turi bo, cyangwa se tukaba tubizi, ni ukuvuga ngo tukaba tuzi abo turi bo ariko ntitubihe agaciro, tukumva ko ari ibisanzwe. Ariko mu by'ukuri iyo wisobanukiwe, iyo uzi icyo uri cyo, iyo uzi uwo uri we, hari ibyo utajyamo, hari uburyo witwara bitandukanye n'uko witwaraga, bitewe n'uko wamaze kwisobanukirwa ukamenya uwo uri we. Rero iri somo nifuje kuganira n'urubyiruko, kandi ndizera neza ko Umwami Yesu ari budufashe guhishurwa no gusobanukirwa birushijeho uko njye nabasha kubisobanura. Turatangira twibaza ikibazo ngo ese turi bande? Reka turebe icyo Bibiliya ivuga ku cyo turi cyo cyangwa ku bo turi bo. Turasoma ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana igice cya 1 umurongo wa 12 handitse ngo, icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Haleluya. Ntabwo ari ukwitwa abana b'Imana, byumve neza, nk'uko bamwe bajya bibeshya bakavuga ngo batyo ngo, ahubwo ni ukuba abana b'Imana. Abamwemeye bose hanyuma bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi, yabahaye ububasha bwo kuba abana b'Imana. Hari itandukaniro ryo kwitwa no kuba. Umuntu ashobora kukwita umusambanyi utari we, umuntu yakwita umujura utari umujura, ariko kandi umuntu ashobora no kukwita umukristo nyamara utari umukristo. Rero abamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Birumvikana ko natwe cyangwa nawe unyumva, niba waremeye Kristo ukizera izina rye, nawe uri umwana w'Imana. Amen. Abakorinto ba 2:5-17 aratubwira ngo umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, byose yabindutse bishya. Amen. Umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya. Ntabwo uba ukibarizwa mu basekuruza y'iwanyu. Haleluya. Ntabwo uba ugikurikiranwa na za karande z'iwanyu, kuko iyo wakijijwe uba uhindutse icyaremwe gishya, uba ubaye icyaremwe gishya, uba uvutse bundi bushya, uba uvuye mu muryango wundi ugiye mu wundi muryango, uvuye mu bwami bumwe ugiye mu bundi bwami. Iyo umuntu atarakizwa aba agengwa n'ubwami bw'isi, ubwami bw'umwijima, ijambo ry'Imana rivuga. Ariko iyo umuntu yakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, aba yinjiye mu bundi bwami. Yesu nashimwe. Ubwami bw'Imana, ubwami bw'Imana, undi umuryango mushya w'abana b'Imana. Yesu ahabwa icyubahiro. Rero tubaze kubona yuko turi abana b'Imana. Ikindi, turi ibyaremwe bishya. Turacyakomeje kureba igisubizo, turasubiza ikibazo twibaje ngo ese turi bande? Petero wa 2 ibice 2, ni Petero wa 1. Kadusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Rwandiko rwa mbere rwa Petero ibice 2 umurongo wa 9. Turebe ko havuga
iki kibazo kivuga ngo ese turi bande. Urwandiko rwa mbere rwa Petero ibice 2 umurongo wa 9 haranditse ngo ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe, abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera, n'abantu Imana yaronse, kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'yabahamagaye, ikabakura mu mwijima, ikabageza umucyo wayo w'itangazo. Kera ntimwari ubwoko, ariko none muri ubwoko bw'Imana. Kera ntimurakabarirwa, ariko none mwarababariwe. Amen. Haleluya, haleluya. Bene data, aya magambo ni amagambo meza, ni amagambo aryoshye, ni amagambo usoma ukumva wongeye kugira ibyiringiro. Ariko mwebweho, Yesu nashimwe, muri ubwoko bwatoranijwe, abatambyi b'ubwami. Oh haleluya, turi ubwoko bwatoranijwe. Urubyiruko, nshuti zanjye, niba aho uri, niba wowe unyumva warakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, uri ubwoko bwatoranijwe, turi ubwoko bwatoranijwe. Icyo ni ikindi. Cya kabiri, abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera. Muri Bibiliya y'Icyongereza hano baravuga ngo we are a holy nation, ishyanga ryera, abantu Imana yaronse kugira ngo twamamaze, yaraturonse kugira ngo twamamaze ishimwe ryaduhamagaye. Ntabwo yaturonse cyangwa ntabwo yadutoranyije kugira ngo tube aho ngaho tube abasitari gusa birangirira aho ngaho. Yadutoranyije kugira ngo tugende twamamaze ishimwe ryaduhamagaye. Haleluya, haleluya. Hari ahandi hantu Imana igeze kubivuga mu Kuva ibice 19:5. Kuva 19:5 haranditse ngo none nimunyumvira by'ukuri, mukitondera isezerano ryanjye, muzambera amaronko batoranije mu mahanga yose, kuko isi yose ari yanjye. Ngo muzambera amaronko. Hariya twari tumaze gusoma muri Petero wa mbere, atubwiye ngo turi abantu Imana yaronse. Hano naho Imana yabwiye Abisirayeli ngo niba yumvira by'ukuri bakitondera isezerano ryayo, ngo bazayibera amaronko. Amen. Katurere ijambo ngo muzambera amaronko. Nagerageje gusoma muri Bibiliya zitandukanye numve ubusobanuro bwimbitse cyangwa icyo byari bishatse kuvuga. Muri Bible y'Icyongereza yitwa Good News haravuga ngo you will be my own people. You will be my own people. Muzaba abantu banjye. Yesu ashimwe cyane. Bibiliya y'Icyongereza NIV haravuga ngo you will be my treasured possession. Haleluya. Aya magambo no kuri araryoshye. Ngo muzaba, ni nko ugenekereje mu Kinyarwanda, muzaba ubutunzi bwanjye ntunze, ni nk'ubutunzi bwanjye ntunze amaronko. Muri amaronko ubutunzi bwanjye ntunze. You will be my treasured possession. Hanyuma Bibiliya yitwa Bibiliya ijambo ry'Imana iri mu Kinyarwanda cy'iki gihe aravuga ngo muzaba ubwoko bwanjye bw'umwihariko. Haleluya. Tugende twumva neza kugira ngo tuze kubona meaning yuzuye. Muzaba ubwoko bwanjye bw'umwihariko. Bavandimwe, turi ubwoko bw'umwihariko bw'Imana. Twashyizwe ku ruhande, twaratoranijwe. Ntabwo dukwiye kugenda nk'uko ab'isi bagenda. Ntabwo dukwiye kwifata inyifato nk'iya ab'isi bifatamo. Twebwe turi ubwoko bwatoranijwe. Hari impamvu yo gutora. Muri iyo utoranijwe, iyo habayeho abantu naka batoranijwe, ni ukuvuga ngo haba hari umwihariko kuri abo bantu. Hanyuma nasomye no muri Bibiliya ntagatifu haravuga ngo muzaba abanjye bwite. Amen. Haleluya. Ngo muzaba abanjye bwite. Ni byiza niba waragiriwe amahirwe yo kuba wumva cyangwa se uzi indimi zirenze rumwe, hakaba hari ijambo tumva neza mu rurimi rumwe, ni byiza ko wifashisha Bible isobanuye mu rundi rurimi, ukumva uko ho babivuze kugira ngo ubashe kubona ubusobanuro bwuzuye. Yesu nashimwe cyane. Turi abantu b'Imana. We are God chosen people. Turi abantu Imana yaronse. Turi ubwoko bwera. Turi ishyanga ryera, a holy nation.
bavandimwe twisobanukirwe, turimo turareba turasubiza ikibazo twibajije ngo ese turi bande. Abefeso bicaye mu murongo wa 10 baravuga ngo ko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Haleluya. Turi abo yaremye bene data, nta kindi yaturemeye, ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Ntago ari ukugendera uko twishakiye, kugendera mu gisombi, ahubwo ni imirimo Imana yarayiteguye kera kugira ngo tuyigenderemo. Rero tumaze gusubiza ikibazo twibajije kibaza ngo turi bande. Ndakeka tumaze gusobanukirwa abo turi bo n'impamvu turi abo turi bo, cyangwa turi abo Imana yatugize kubaho, ngo tumaze kubisoma mu byanditswe byinshi bitandukanye. Amen. Rero ni akaga gakomeye kutamenya uwo uri we, cyangwa reka nkoreshe iri jambo, ni akaga gakomeye kutamenya inshingano zawe. Amen. Rero hari ingaruka nyinshi zo kutamenya uwo uri we. Tugiye kureba ingaruka zimwe na zimwe ushobora guhura nazo. Bigenda bite utazi uwo uri we cyangwa utimenye? Iyo utazi uwo uri we ubaho ubuzima utari ukwiye kuba urimo. Mu yandi magambo, ubaho ubuzima budafite intego. Ubabazwa n'ibitakabaye bikubabaza, uhangayikishwa n'ibitakabaye biguhangayikisha, ushimishwa n'ibitakabaye bigushimisha ahubwo byakabaye bikubabaza. Mbese ugenda ukora itandukaniro. Urugero, nko mu gihe mwene so mukorana umurimo aguye mu cyaha runaka bikamenyekana mu bantu, aho kugira ngo babazwe n'icyo kintu kimubayeho, ufate n'umwanya umusengere, ahubwo ugasanga wowe birakunejeje, ugasanga umuhinduye igitaramo mu bandi. Iyo myitwarire si myiza ku mwana w'Imana. Iyo utazi uwo uri we, iyo utisobanukiwe, uba muri group utakabaye ubamo, ugendana nabo mutakabaye mugendana, uvuga ibyo utari ukwiye kuvuga, ntago umenya kujera amagambo yawe. Kubera iki? Ntago uzi uwo uri we, ntago wimenya. Kubwo kutamenya abo turi bo nk'urubyiruko rwakijijwe, hari imico n'ingeso zimwe na zimwe usanga zitugaragaraho. Turi mu bihaho ikoranabuhanga ryateye imbere cyane kugeza ubwo risa nk'aho ari ryo rituyobora cyangwa ritugenga. Simvuze ko ikoranabuhanga ari ribi, ahubwo uburyo turikoresha nibyo bishobora kuba bibi. Yesu ashimwe cyane. Ugasanga turakoresha imbuga nkoranyambaga mu by'ukuri mu buryo butari budukwiriye nk'abana b'Imana. Mwihangane amagambo nyavuge cyangwa se ibintu mbivuge, niko kuri. Ugasanga umwana w'umukobwa witwa ko akijijwe niwe upostinga amafoto agaragaza ubwambure bwe kuri Facebook cyangwa se kuri WhatsApp. Ugasanga umusore witwa ko akijijwe, uwo nguwo niwe usanga areba za video z'urukozasoni ku mbuga nkoranyambaga. Birababaje bene data, rubyiruko, nshuti zanjye, mureke dukizwe neza, tumenye ko turi inzandiko zisomwa n'abantu bose. Imbuto twera zisoromwa na bose. Aho ugenda hose barakuzi, barabizi ko uri umuririmbyi, barabizi ko uri umuvugabutumwa, bategereje kumva ibikuvamo. Hari igihe ugera ahantu, hari igihe umuntu agera ahantu akibeshya ngo ntago banzi, hano nta muntu uzi, nta muntu dusengana mbona. Nshuti yanjye, wowe watuye ko Kristo ari umwami mukiza w'ubugingo bwawe, ntuzigere wibwira ngo nta muntu, abantu bakuzi. Nubwo nta muntu waba ukubona, ariko Imana ibikubona. Imana iratureba aho turi, tugerageze gukizwa aho duherereye, aho turi twenyine. Niyo nta n'umuntu n'umwe utureba, naho dukomeze tuba bizerwa imbere y'Imana, kuko Imana ijisho ryayo riratureba aho twaba turi hose. Bavandimwe, rero barabizi, abantu barakuzi, abantu baratuzi. Abantu bategereje kumva ibikuvamo, bategereje kumva amagambo akuvamo. Abantu hanze aha bararushye, bategereje ko baruhukira kuri wowe. Ese ukugannye arushye
agenda yumva aruhutse? Ese arushaho cyangwa ntago yarushaho kuremererwa? Ese hari urubuto yagusoromaho ku buryo yarurya inzara yari afite igashira? Mureke ntitube nka cya giti kitera imbuto Yesu yavumye, nyuma yo kugishakaho imbuto akazibura. Haleluya. Ahubwo tube nk'igiti cyera imbuto nziza. Rero isi n'itorero nitwe bihanze amaso urubyiruko, nitwe imbaraga z'itorero ndetse n'igihugu. Rero reka tureke kureberera, tureke kuba abafana gusa, ahubwo twinjire mu murimo dukore. Imana irashaka generasiyo y'abajene bafite undi mutima, bameze nka Kalebu na Yosuwa, badatinya ahubwo buzuye kwizera no gushira amanga, buzuye umwuka wera kandi buzuye n'imbaraga z'Imana, kugira ngo Imana ibakoreshe mu gihe nk'iki. Imana niduhumura amaso dukanguke kandi duhaguruke kuyikorera. Ababyeyi bacu, ndavuga abatubyaje ubutumwa bwiza, ubu baragenda batega zivamo, bamwe baragenda imbaraga zibanye bagana mu zabukuru. Ni twebwe bo kugira ngo tube maso, twuse ikivi batangije. Rero biradusaba kutarangara, biradusaba kuba maso, tukava mu bikino, tukava mu bwana, tukinjira mu murimo, tugakora, tugakoresha igihe cyacu neza. Haleluya. Ni ukuri Imana izatugororera. Dukwiye gukora imirimo yadutumye hakiri ku manywa, bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora. Ijambo ry'Imana riravuga ngo turi umunyu w'isi, kandi ngo mbese umunyu nukayuka uzaryoshwa n'iki? Ntacyo uba ukimaze keretse kujugunywa hanze abantu bakawukandagira. Imana idufashe turinde gukayuka. Abakristo benshi barakayutse mu gihe nk'iki ngiki. Muri iki gihe cya korona yaje, insengero zigafungwa. Ndavuga izi inyubako twahuriragamo tujya gusenga, kuko urusengero ni umutima. Zino ni inyubako twajyaga duhuriramo gukora iteraniro ry'abera. Aho izi nyubako bazifungiyeho, abantu benshi, si bose ariko urubyiruko rwinshi rwacitse intege, benshi basubiye inyuma, benshi basubiye mu Egiputa. Ariko siko byari bikwiriye. Inshuti z'Imana, mureke duhindukire, mureke tugaruke, tureke kuyoborwa n'amategeko, tureke kuyoborwa n'igitsure cy'abashumba cyangwa se abayobozi batuyobora mu nzego zitandukanye, ahubwo itegeko ry'umwuka ryo tuyoborwa naryo. Haleluya. Haleluya. Ijambo ry'Imana riravuga ngo muri umucyo w'isi. Amen. Umudugudu wubatse ku mpinga y'umusozi ntubasha kuhisha bene data. Oya. Nabivuze hejuru ngo abantu barabizi ko ukijijwe, barabizi kuri umuririmbyi, barabizi kuri umuvugabutumwa. Hari aho bakubonye uririmba, hari aho bakubonye wigisha ijambo. Rinda icyo kintu, nshuti y'Imana. Nta bakongeza itabaza ngo baritwikirize intonga, ahubwo barishyira ku gitereko cyaryo rikamurikira abari mu nzu hose. Aba ariko namwe umucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu, kugira ngo babone imirimo yanyu myiza, bahere ko bahimbaza So mu ijuru. Aho turasanga muri Matayo ibice 5 mu 13 kumanuka kugeza 16. Genzura neza uburyo ugaragaza Kristo hano hanze. Nawe ubwawe ushobora kwisuzuma ukabona ko uri ku rugero rushyitse cyangwa udashyitse. Hari aho wateshutse, birashoboka ko hari aho warateshutse ukagwa. Reba uko ukoresha imbuga nkoranyambaga, social media. Mbabarire ko arizo nibanzaho cyane, nuko arizo zitwaye urubyiruko cyane, kandi Satani niwo muyoboro, niyo turufa akoresha cyane mu kwangiza urubyiruko. Reba ibyo uhora upostinga buri munsi. Ese uwasura urukuta rwawe rwa Facebook akareba ibyo upostinga, yahamya ko uri umukristo? Uwagukurikira kuri Instagram yavuga ko ukijijwe? Wisubize mu mutima wawe. Duhindukire bene data, mureke duhindukire tuve mu bwana, mureke duhindukire dukizwe neza, tumara amazi. Ijambo ry'Imana mu Bakorinto ba kabiri ibice 6 ndondagana ku musozo. Bakorinto ba kabiri ibice 6 mu 4 no 5 aravuga ngo ntitugire igisitaza dushyira mu nzira y'umuntu wese, kugira ngo umurimo wacu utagira umugayo. Amen. Ahubwo ku kintu cyose twiha agaciro nk'abakozi b'Imana,
bagabura ibyayo. Amen. Iri jambo rivuga ngo ku kintu cyose twiha agaciro riragutse cyane. Ni ukuvuga ngo buri kintu cyose, uko uvuga, uko wambara, uko ugenda, uko urya, ibyo upositinga, mbere yo kugira ikintu upositinga ubanze wibaze ngo iki kintu kiratanga ihe message. Haleluya. Ese iki kintu kiratanga ubuhe butumwa? Ni ihe message uri bubone iki kintu ari buvanemo? Mureke igikorwa cyose tugiye gukora bavandimwe tubanze dusuzume turebe neza ko harimo icyubahiro cy'Imana. Haleluya. Tugana ku musozo, reka dusomere ijambo ariryo dusorezaho. Abakorinto ba mbere ibice 10:31. Aravuga ngo namwe iyo murya cyangwa munywa cyangwa mukora ikindi kintu cyose, mujye mukorera byose guhimbaza Imana. Haleluya. Iri jambo reka ndisubiremo. Randitse ngo Abakorinto ba mbere ibice 10:31. Namwe iyo murya cyangwa munywa cyangwa mukora ikindi kintu cyose, mujye mukorera byose guhimbaza Imana. Amen. Haleluya. Nshuti y'Imana, buri kintu cyose ugiye gukora ujye ugikora guhimbaza Imana. Niba icyo ugiye gukora nta cyubahiro cy'Imana kirimo, cyihorere gikireke. Icyo ngicyo ni cyo kukwangiza, ni cyo kukwica. Mureke dukore byose dukora ubw'icyubahiro cy'Imana. Buri kintu cyose dukora hano ku isi tuzagitangira raporo. Igihe twahawe kubamo hano ku isi tuzatanga raporo, ari uzatubaza uko twagikoresheje. Yesu ashimwe. Mureke duhindukire, mureke tumenye abo turi bo rubyiruko, mureke twemerere Imana idukoreshe. Ndabengeze kugira ngo duhindukire, dufate ingamba nshya zo kwegera Imana. Nta gisebo kirimo kubona umwana w'umukobwa cyangwa umusore asoma Bible cyangwa avuga ubutumwa bwiza. Dusenge cyane, dusabane n'Imana. Ufate umwanya wiyiriza ubusa, ugire ibyo wigomwa, ushyire byose bikurangaza ku ruhande. Ushaka Imana. Imana nta kabuza izatwiyereka kandi izadukoresha ibikomeye. Ijambo rye ravuga ngo muzashaka mumbone, nimushakana umutima wanyu wose muzabonwa namwe. Ni ko Uwiteka Imana ivuga. Ushobora kwibaza ngo mbese ko numva nasayishije cyane, aho Imana yanyakira cyangwa yanyumva? Ngufitiye inkuru nziza. Imana yiteguye kukwakira no kuguha itangiriro rishya. Haleluya. Nta kindi bisaba ni ukwemerera intege nke zawe, ugasaba imbabazi, ugafungurira Imana umutima wawe, ukayimenyekera, ukayorohera, maze ikagukoresha ibyo ishaka. Amen. Murakoze gutega amatwi ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha, ariko cyane cyane reka dutere indi ntambwe yo kuryumvira no kwemera kuyoborwa naryo. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu Kristo, Imana y'amahoro, tuguhaye icyubahiro, tugushimira ijambo wemeye ko twumva. Ndasabira umugisha buri wese uryumvise, kandi reka iri jambo uherekeze Mwuka Wera, ribasha kuzana imbaraga, ribasha kuzana impinduka mu mitima y'abaryumvise, rihembure ubugingo bwacu, tubashe kugendera mu nzira zawe, tumenye abo tuba nk'urubyiruko, tuve mu bitakunejeje, ahubwo dukore ubushake bwawe. Duhaguruke mu gihe cya none, dukore Mwami ibyo duhamagara gukora. Mu izina ryawe ryera tubyamuje twizeye. Amen. Amen.